This is B2 TV show. Yes, turabasuje rero kandi tubahaye ikaze inshuti bakunzi ba B2 TV. Tuba twarabuze muba mwaratubuze natwe tuba twarababuze ewana. Ni biba ari ibibazo. Ubu buzima ntago buba bworoshye. Byo. Urahora komeye. Ameze neza. Umwaka urabona ukwa mbere kugusiza amahoro muri make. Ni nkongi z'umuriro za California nkongi z'umuriro gusa ni ibibazo hirya no hino. Ukraine na Russia ni byo bimaze gufata imyaka n'imyaniko. Palestina na Israeli none hipanze na M23 na Congo. Numvishe ngo harimo n'abarundi abandi bakavuga ngo harimo n'abanyarwanda. Urumva ni ibibazo bigenda na gatogo ka East Africa. Ariko ngo birakaze birakaze abantu rufaya kabisa. Igoma ariko ngo mu maboko y'abarebos y'abarwanyi ba M23 mbona bapfukamye ahantu ameze nko muri rompe barimo gusenga se bazamuye amaboko bavuga bati go mu turayifite mu biganza. Ngewe nabyemera ari uko mbonye bahazamuye ibendera se ko risanzwe rihari bazahindura ibendera se ko bashaka gufata igihugu bakazamuka hejuru ubu ngo bagiye Kinshasa harya ni Kinshasa mu murwa mukuru se ubu bagiye kabisa banagenda ariko Goma ho ngo bamaze kwafata banagenda bariya batipe bafite intumbero iri ku rwego rwo hejuru. Abana bafite akarindi ariko rero ngo uyu munsi bavuze ngo habaye nanone imirwano ikomeye ngo baraye barasana cyane. Baraye barasana ngira ngo kugeza mu rukerera rwa 11 ngira ngo kabisa. Abantu rero bari Rubavu mukomere. Nabonye impunzi za Congo zavuye hariya Igoma barazizanye i Kigali barimo kuzifata neza. Bazizanye i Kigali? Nabonaga barazizanye mu mabisi kugira ngo bahabwe ubutabazi bw'ibanze. Bahabwe ibiryo, bavurwa bakomeretse, abarwariye mu nzira babashe guhabwa imiti, mbese bitabweho kwakunda abanyarwanda nyine. Bino bihe biba bikomeye nyine umuntu wabasha kugira uwawe ubutabazi yawe umuha kubera ko uri kumva hari abamama nabonye yikoreye ibintu afite umwana ahetse afite abandi nka babirakuruye. Ariko ubundi intambara ni kuriya mu intambara nyine ngo nta ntambara itagira akajorite. Buriya mu ntambara abantu ba mbere babariramo ni abagore n'abana. Nibo cyane rero usanga intambara yagizeho ingaruka nyinshi kuko abagabo bo baba birukanze. Urabizi ko abagabo bagenda kubita abana akabarandurutse ariko banze bagira n'ubwo abagabo banze bagira ubwoba ariko ku rundi ruhande ukavuga ngo bashobora kuba banikunda cyangwa bo bahita bajya gutabara bakajya kurwana ko basiga abana n'abagore inyuma. ntago baba bari mu rugo gikubita badahari. abagabo bagenda rugikubita. Ijoro rishinga bwarimu yarababwiye ati mushushanye ko urugamba rwagenze yandika amazina ahita yubika urupapuro. Mwarimu aramubaza ati se ko nta kintu uri gushyira? Ati reka mumbabarire ati napfuye rugikubita. Napfuye rutaratangira. ngira ngo byari update twabahaga ukuntu hirya no hino byifashe cyane muri ibi bihugu byo muri Afurika nahe. Ariko saho gusa kuko mu minsi yashize naho wabonaga ariko muri Kenya ubanza byaragenjeje amaguru makeya. Genzi zari zimeze nabi bavuye bakamanuka Uganda. Seven akabwira ati muratwihanganira twebwe ntago twari twiteguye ibintu bya tiyagasi. ati muri hangano rigwaho rikamwisha ati ntago twari twiteguye. Twebwe ibintu bya tiyagasi nabyo twari dufite. Uhise unyibutsa akantu
ni akantu ko mu giswahili umumama nyine hari ukuntu ngo yakundaga gusiba akabeshya yuko afite abana arimo kwitaho mu rugo, noneho umukoresha waza kumuvumbura akaba yigiriye mu bindi bye pasono, noneho bukeye araza arahamusanga muri umumama aje mu kazi nyine yahasanga boss muri ofisi yahamutanze. Nyine urabizi yuko iyo ukorera hafi na ofisi ya boss hari igihe komanga kugira ngo ucemo uri nka secretary w'ukuntu. Aramubwira ati habari zako mama, aramubwira ati mzuri sana. Aramubwira ati se ejo kutaje ku kazi byagenze gute? Ati nari ndimo ndeba ati umwana wanjye yari ameze nabi. Atari ko ati weho buri munsi uvuga yuko urimo kureba umwana buri munsi ntago ajya akira, cyangwa tuguha uruhusa rurambye kugira ngo ubanze umwiteho uzaze yakize neza. Amagara ati wapi, urwo ruhusa rurerure ntarwo nshaka. Boss ahita amubwira ati sasa wewe enda ukabembeleza mtoto leo, kesho uje kazini. Ati genda wite ku mwana ejo uzateguke ku kazi, genda uyu munsi wose wite ku mwana wawe ejo uzaze mu kazi wabitekerejeho neza. Ngayo nguko rero ngira ngo twari turimo tubabwira update uko ibintu byifashe, ariko saho gusa kuko ibintu sishyashye. Ku itariki 20 z'ukwezi kwa mbere habaye iki? Sibwo Trump yarahiye habaye irahira harya nicyo cyabaye, habaye irahira rya Trump perezida wa Amerika, nibwo yageze muri White House. Nibwo yageze gutya asezeranaho na Biden. Biden ahita yurira akajugujugu agiwe, undi nawe ahita ajya muri White House, ariko yasinye amategeko sinya amategeko akomeye. Akigera ku butegetsi, akigera muri White House ku munsi wa mbere yasinye amategeko akomeye cyane aremereye, harimo kwivana mu muryango mpuzamahanga w'ubuzima wita ku buzima OMS. Yahise akuramo Amerika, kandi Amerika yatangaga amafaranga menshi muri uriya muryango, bivuze yuko uriya muryango nawo ugiye gushegeshwa n'ingaruka zo kuba Trump yarakuye Amerika muri OMS, muri uyu muryango mpuzamahanga wita ku buzima. Hanyuma rero ikindi kintu gikomeje kuvuga hanyuma cyangwa World Health Organization mu Cyongereza. Hanyuma rero hari itegeko rimwe ryashyizweho akadomo, ariko rivugisha benshi. Iryo tegeko rero nta rindi, ni itegeko rijyanye no gusubiza abimukira iwabo. Ni ukuvuga ngo abimukira bose bari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika baje mu buryo butemewe n'amategeko bagomba gusubira hehe? Iwabo. Iki ni ikintu yavuze, ngira ngo urabizi ko muri manda ye ya mbere yari yavuze ati uru rukuta rutandukanya Amerika na Mexique rugomba kubakwa. Yararugereye. Hanyuma rero biza gusubira inyuma ubwo Biden yajyaga ku butegetsi, ariko ubu ngubu umugambi wa Trump aracyawukomeje. Trump arimo kuvuga ati nta mpamvu n'imwe yatuma Mexico cyangwa se abanyamexique binjira ku butaka bwa Amerika uko babonye. Ahangaha ntago ari urugo rutagira nyirarwo, uba ugomba kuza mu buryo buri legale cyangwa se buri rigo, mu buryo ufite ibyangombwa. Abantu benshi rero bagiye bavugaho byinshi, ariko ndagira ngo nkumenyeshe iki gikurikira: niba uri ku butaka bwa Amerika udafite ibyangombwa uzataha, uzasubizwa iwanyu. Icyo cyo nuko kimeze. Ubundi ejo nari ndi gukurikirana, hari live yari yabaye, abasenateri n'abandi bantu bari bitabiriye nyine kuvuga kuri iyo ntuza, kuri iyo topic. Usanga ari topic ngari, nubwo bari kuvuga ko bazacyura abantu, ariko abantu bari kuvuga bati
gucyura abantu ni kimwe, ariko noneho no kwinjira ni ikintu, ni ukuvuga ngo ushobora kubacyura n'ubundi bagaruka, kubera ko buriya iyo imbibi z'igihugu borders zidafunze neza, zidakurikiranwa neza, akenshi abantu barinjira. Noneho ngira ngo urabizi buriya nko mu Rwanda, uri kubona mu Rwanda mbere igatuna aza 2,3 2 kangahe, burya abantu hari aho bita mu Kesyo na hakurya na hano hino igatuna, wasangaga abantu bambuka batiriwe bajya kunyura ku mupaka. Usanga umuntu arambuka akajya hakurya, abandi bakaza hakuno, bamwe bakahingayo, abandi bakagira gute, bagahana abageni, uri kumva. Ariko ntabwo ari hariya gusa. Ubwo narinde gufata urugero rw'ahantu ku mupaka. Ni ukuvuga ngo abantu benshi batuye ku mipaka usanga bafite imico imwe, baba bafite uburyo bahahirana, bashobora kugenda byoroshye bakinjira mu gihugu. Urazi nk'hariya za Kiyombe. Kiyombe sinzi niba uhazi. Hari ahantu hari umuhanda ku buryo hano ni mu Rwanda, hano ni muri Uganda, kandi n'umuhanda nta n'ikintu cyatandukanye. Ni ukuvuga ngo usibye ko abantu babizi ko haruguru y'umuhanda ari muri Uganda, munsi y'umuhanda ari mu Rwanda, ariko kujya muri Uganda biroroshye. Ahubwo se hariya za Kivuye. Na Kivuye bahita gute? No Man's Land, hari ahantu gutya hari akabariyeri kabaho abapolisi. Hari igihe usanga ku mbibi akenshi abantu bambuka uko babonye, ariko ubu ngubu itegeko rihari ni uko bagomba gukaza imipaka, imbibi abantu binjiriraho. Harimo na ruriya rukuta abantu benshi banyura baturuka muri Mexico, ruriya rukuta rwariya bubatse, abantu benshi niho binjirira. So ni ukuvuga ngo rero bari barimo badisikasinga bavuga bati yego ni byiza ko bazadipotinga, kuko bavuga ko bagomba kujyana nibura miliyoni 13. Miliyoni 13 ziri ku butaka bwa Amerika. Bagomba guhita bazitwara, nibura nizo bari ku expectinga kubatwara, kandi ni ibintu bishobora kuzatwara billions and billions. Ni budget nini cyane, ni budget nini. Hanyuma ubwo rero igikorwa cyaratangiye ubundi na mbere y'uko Trump asinyaho iminsi mikeya, igikorwa gisa nkaho cyari cyatangiriye Chicago. Ariko urumva Chicago hitaruyeho gakeya, abantu ntago bagize ngo ni imikino. Bikavugwa mu makuru, bikavugwa, ariko abantu bagira ngo ni imikino. Ariko ubu ngubu ntago bikiri Chicago gusa. Byaratangiye, kuko ubu ngubu leta iri kwiso, ubundi muri leta zose zo muri Amerika, leta iri kwisonga mu gutunga bimukira badafite ibyangombwa. Harya ni California iza kwisonga. Harimo za California na za Texas, ziriya na Texas state ziri kuri ntuza, kuri zegeranye na biriya bihugu byo mu majyepfo. Hari uburyo bagiye babikurikiranya. Urebye harimo California tubirebana, harimo California urebye kuri ya statistique ya uburyo bayikoze. Harimo California, Texas, Florida, New York, Pennsylvania, za Illinois, aho ni muri Chicago, hari hepfo yo za Ohio, Georgia, mbese amastate hafi yose harimo abantu, ariko harimo nk'atanu ya mbere aza kwisonga. California ni iri imbere ifitemo benshi, hakazamo Texas na Florida na New York na Pennsylvania. Izo rero ni leta ziza kwisonga. Harimo abarimo kuvuga bati se Ohio yo bimeze gute? Ahubwo se amakuru ariho kwari uko ku cyumweru hari abantu bafashitiye hano muri Ohio, hano hirya mu minota nka 15. Hano hirya kabisa, ni ukuvuga gahunda iriho hano za Bellbrook, hano uri kubona ahantu twasengeraga hano hirya. Hari abantu bahafatiye, kandi byari ku cyumweru nimugoroba.
ko target yabo no kuvuga ngo bacunga ahantu abantu bakunze guhurira mu nsengero, aho ababyeyi bajyanye abana ku mashuri, ariko cyane cyane ngira ngo urabizi neza ko akenshi abantu ubu ngubu bari no gushakishwa bagomba no gufatwa. Hari abantu baba barinjiye bakaza hano mu gihugu nta byangombwa bafite bibemerera kuhaba, bakaba nta n'ahantu bari registered. Donc hari umuntu wibereye hano mu gihugu udafite ahantu yanditse, udafite ahantu yanditse. Level ya kabiri ni abantu bita criminals, abantu bafite ibyaha bakurikiranweho, abantu bafite ibyaha bakurikiranweho. Mu kintu cyatumye ngira ngo ibi bintu by'abimukira badafite ibyangombwa bikazwe, ni ukuvuga ngo abantu bashyize ku rutonde barebye abantu bakoze ibyaha byinshi kandi biremereye, basanzemo umubare mwinshi w'abantu badafite ibyangombwa. Ni naho bahereye rero bavuga bati umuntu wese ufite kesi runaka adafite icyangombwa bamudipotinge. Kuko nk'ejo nyine hari testimony y'umumama wari uri muri iyo ntoza, muri iyo talk y'abasenateri, yavugaga yuko umukobwa we nawe abantu baramushimuse badafite ibyangombwa, bamufata ku ngufu, barangije baranamwica. Uri kumva izo kese rero ngira ngo ujye unabibona ku byapa byo mu muhanda Peter, banditsemo ngo missing person. Ejo bundi nagiye muri Walmart nkasanga abantu 20 handitseho missing person. Ni ukuvuga ngo akenshi ni nayo mpamvu bakonseye yuko umwana adakwiye kujya hanze atari kumwe n'umuntu mukuru, kuko anytime barabashimuta, abagore barabashimuta, n'abagabo barabashimuta, ugasanga kandi birakorwa n'abantu badafite ahantu banditse. Uwo muntu ukaba nta hantu wamubariza. Hari ubwo bugizi bwa nabi. Reka tuvuge ku bintu abantu bagomba kwitwararika muri iyi minsi, kuko nitubivuga gutya ntibagire ngo wenda ni ibintu byoroshye ubifate wenda uti bazatwara uwo muntu udafite ibyangombwa gusa. Harimo n'uwibaza bati se umuntu ufite green card, umuntu cyangwa se wa muntu utegereje kujya kuburana kugira ngo ahabwe ibyangombwa. Ni ukuvuga hano hari abantu b'ibyiciro, nashyira mu byiciro ni 3 cyangwa 4. Kuvuga hari umuntu waje na green card, waje afite icyangombwa cyo kuba aha ngaha. Hakaba umuntu waje aje kwiga, cyangwa se waje aje gusura abantu, cyangwa waje aje mu nama, mbese waje kuri passport irimo visa, ariko yagera hano akidekarara. Icyo ni icyiciro cya kabiri. Ubwo abo ngabo ni ibyo byiciro bibiri. Hakazamo n'icyiciro cya gatatu cy'impunzi, waje ari impunzi, ariko murabizi ko impunzi zizanwa na HCR ko ziza zifite ibyangombwa nazo. Abo bantu 3 baza hano bafite ibyangombwa. Uti se bo bashobora kwirukanwa kuri ubu butaka bwa Amerika? Igisubizo ni yego. Impamvu zimwe twahoze tuvuga mu kanya. Niba uzi kuri ufite kesi runaka, kesi iri criminal, utitwara neza, utishyura imisoro ya leta, niba utitwara neza utanishyura imisoro ya leta, ushobora kutagerwaho uyu munsi, ariko faze yindi izaza itazagusiga. Ikintu rero ugomba ubwo ndimo kuvuga kuri aba bantu 3 baje bafite ibyangombwa byo kuba aha ngaha. Ni ukuvuga ngo ugomba kwirinda ikintu cyose gishobora gutuma ugongana na leta. Ikintu cyose cyitwa icyaha ugomba kugihungira kure. Weho ukiberaho nyine, ukabaho muri kondisiyo z'umuturage mwiza. Ibyo ni ibisanzwe. Kwitwara neza. Niba unywa agacupa kanywe ariko ntutware. Niba gufata wasinze, deportation izaba iri hafi aho ngaho, uzaba ufite nk'amahirwe ya 70%. Niba gufata wasinze, ntabwo bazareba ngo ufite green card cyangwa iki. Hanyuma ikindi, hari wa muntu waje noneho
ubwo icyiciro cya mbere kimwe kirimo abantu batatu batandukanye ndakirangije. Reka njye ku cya kabiri. Icya kabiri navugamo wa muntu waje aje mu nama, wa muntu waje aje mu kazi, wa muntu waje aje kwiga, wa muntu waje aje gusura abantu, donc wa wundi waje afite viza imugeza kuri ubu butaka y'igihe gitoya. Yahagera akihitiramo kuguma aha ngaha akidekarara. Uwo muntu ahabwa icyo bita work permit, agahabwa social security number izajya ituma nyine, donc iyo baguhaye social security number ni n'uburyo bwo kugira ngo bagutracking ubere uri registered muri leta. Iyo uri registered rero, iyo ufite iyo social security number niho wishyurira tax, niyo bareberaho ko wishyura tax, niyo donc ibikontorora byose, bifite record yawe yose, bifite amakuru icyo bakenera kumenya cyose, niyo utanga mu gihe urimo kwa applyinga, igihe urimo gukorera permis urayitanga, ugatanga niyo work permit, mbese ntibisigana ni nka nimero y'irangamuntu. Urumva rero uwo muntu rero nawe iyo bigeze aho ngaho ni ingorane mo gatoya, kuko umuntu utarajya mu rukiko, umuntu urukiko rwe rwari ruri hafi cyangwa se ruri kure, ibyo ngibyo bagiye kubyihutisha. Ku ruhande rumwe dushobora kuvuga ko ari amahirwe, kuko uzaba abyemerewe bazabyihutisha ahita bihabwa, atari kwa kundi abantu bamara imyaka 5 batarabona ibyangombwa. Ariko nanone uwo bazangira by'umwaka bizaca mu rukiko n'ubundi hemezwe niba agomba kuba deported, niba bazamusubiza iwabo cyangwa se niba ajurira. Kwita muri rusange ukuntu bimeze, uri kubona abo bantu twavuze baba bari hano nta byangombwa, nta hantu yanditse, ntago yidekaraye, ntafite donc nta kintu kimwe. Abo ngabo kubafata, uwo ngo guhurira mu muhanda bakamufata no guhita baterura bajya process nimwe yindi. Ariko urabizi nejo muri ibyo bintu nari ndi kumva bari kuvuga abasenateri, harimo n'icyo ngicyo cyuko hari nk'umuntu umaze imyaka 15 hano atari ibintu bye bihora biri pending mu rukiko, babipendinga umwaka, bakakubwira bati umwaka utaha gutyo babikereza. Ubundi muri procedure yo kudipotinga umuntu kugira ngo bagufate bagusubize aho wavuye, nuko urukiko ruba rwabyanzuye. Ubundi bigomba kunyura muri procedure y'urukiko, ukajya mu rukiko ukaburana, ukagaragaza impamvu ugomba kuguma hano, babona zifatika bakakwemerera, babona zidafatika bakakwangira. Ariko ikibazo cyabaye, dufite abantu benshi, ntekereza ko ari nayo resulta y'uno munsi, kuba abantu baragiye baba benshi kandi batemerewe kuba hano, byatewe nuko abantu benshi mu nkiko biratinda pe. Hari abantu benshi bitinda bigafata igihe. Hari nk'ubu hanjye hari umuntu nzi umaze imyaka 12 sanga ibintu bye biri pending. Hari abo nzi bamaze 7, hari abo nzi bamaze 8, nta kintu na kimwe bari banzura kese ye, nta mwanzuro urukiko rwari rwayifatira. Ibyo rero ntekereza ko biri mu myanzuro bazafata, nubwo bari gufata gahunda yo kudipotinga, ariko bagomba no gufata gahunda yo kwakiserera. Barabivuze, ariko ngira ngo nanjye ndimo nkurikira live yabanje y'abasenateri, kuko ubu nicyo kintu barimo bashaka kugira ngo bakiserere ibyo kive mu nzira. Ariko ndakubwiza ukuri ko abantu bafite bagomba kujya mu rukiko bagiye kureba uburyo babyihutisha. Kandi amahirwe menshi, urabizi umuntu wafashe icyemezo cyo kwidekarara bafite impamvu, akenshi ntago bakunze kwangirwa. Gusa umwaku uwo bazangira, ariko ikiza cy'urukiko iyo bakwangiye ukora urajurira, kuko uba ufite umwavoka, urajurira rero bakongera bakakwigaho. Ariko umuntu udafite icyangombwa we, umuntu udafite icyangombwa no guterura abajya, namugira inama yo kwigumira mu gitanda. Ikindi dukwiye kubwira abantu kwitagira ngo wenda n'ibiganiro twigeze tubigarukaho, kuba ufite ubwene gihugu hano ntago biguha garanti yo kwaguma. Kuba ufite green card ntago biguha garanti yo kwaguma. No kuvuga ngo
Peter yari amaze kubivugaho mu kanya, record yawe uko igenda igaragara niyo iguha amahirwe yo kuvuga ngo uyu muntu nta kibazo ateje. Tuvuge n'urugero, niba ufite ubwenegihugu, usibye ko dufite n'ingero ngira ngo wigeze kubona abatipe bita ba Tino, hari n'abandi benshi bagiye badipotinga babakuye hano, atari uko batari bafite ibyangombwa, badafite ama green card na citizenship, ahubwo buriya bwenegihugu tubasha kubutakaza. Hari igihe ushobora kubutakaza mu buryo bumwe cyangwa ubundi bitewe n'ibyaha wakoze, bagufatiye mu bintu by'ibiyobyabwenge, mu mitwe y'iterabwoba, bagufatiye imbunda mu buryo butemewe, bagufatanye donc ugize bya byaha babyita gute, amafelonies n'ibindi bijyanye na rape, biriya byaha byo gufata ku ngufu, ibyo byaha byo kwica abantu, bya bintu byose bituma witwa umukriminere, byose bishobora gutuma bakudeporta mu buryo bworoshye cyane. So ni ukuvuga ngo rero icya mbere twagiraho inama abantu ni ukuba niba hari dokima ufite leta yaguhaye, kugerageza kwikipinga muri telefone yawe ukayifotora. Bavuga ko atari byiza kugendana dokima zawe mu nzira, ariko ni byiza ko wazifotora ukaba uzifite kuri email cyangwa kuri telefone, ku buryo anytime bashobora kugufata ushobora kubereka dokima ufite yose. Hasusipe hari igihe bashobora kugukeka bakaba bagufata no kwisobanura bikakunanira. Hari ukuntu tuba twivugira ururimi rumwe cyangwa n'uvuga ebyiri ntazivuge neza, ugasanga urimo kuvuga icyongereza ariko batise uri muri ati pandagare. Ahangaha ntabwo ari pandagare, pandagare biriya byo biroroshye. Aha ni ipingu, amaguru n'amaboko. Iyo uri muri process, iyo baguketseho ibyo ngibyo ntabwo ari bya byo kugushyira inyuma, amapingu y'inyuma gusa. Wapi bahita bagushyiraho n'iryo ku maguru. Uri kubona noneho ikintu kinateye n'ubwoba ni uko uri kubona ino ntuza ICE, iyo bita immigration custom and bayita immigration and customs enforcement. Ni ukuvuga ngo akenshi ni iri in charge y'ibi bintu bya deportation. So bo rero abenshi ni abandakava, ni ukuvuga ngo ashobora kuza akiparikira ivatiri ye ku kigo cy'ishuri, afitemo target y'abantu kuko bafite n'amaliste, bafite amaliste nk'uko twabibabwiye, bafite amaliste ya za California, ya za Texas, aya ma state yose bafite liste z'abantu n'amalocation bagiye bariho, abenshi barayafite. So ni ukuvuga ngo rero araza we, harimo abandakava bakora na polisi, bagakora n'igisirikare n'izindi nzego z'umutekano. Ni ukuvuga ngo anytime bashobora kukugwaho, ugomba kuba ufite proof zawe zigaragaza ko ufite process runaka, ufite ibyangombwa bikwemerera kuba hano mu buryo runaka. Ikindi ukirinda bya bintu biguhuza n'inzego mu buryo butari bwiza. Nicyo navuga. Ikindi ni ukugerageza gukonsulta abanyamategeko. Kuba ufite nk'umuntu w'umunyamategeko ushobora kukugira inama kuri case yawe, akavuga ati biramutse bikubayeho ko bagufata, ushobora guhandoringa case yawe muri ubu buryo. Ni byiza ko washaka umunyamategeko mukaganira, ukaba ufite umuntu ushobora kukurwanaho akaba yagukurikirana mu buryo runaka. Ikindi ni ukumenyesha abantu mubana aho ugiye, communication. Niba ugiye mu kazi bakaba babizi, mu rugo hakaba hariyo umuntu ushobora kubona za dokima zawe mu gihe zaba zikenewe bagufasha. Ikindi cyiza kiba kuri ubu butaka ni uko iyo polisi cyangwa iyo ufashwe mu buryo bwemewe n'amategeko, bakwemerera kuba wahamagara umuntu ukamumenyesha, ndafashwe, banjyanye ahangaha kuri iyi station, mushobora kunzanira ibyangombwa byanjye ahangaha. Uba wemerewe kuba wahamagara rwose, baguha telefone ugahamagara ukababwira, kuko icyo baba bakeneye ni uguprovinga ko koko wemerewe kubaho hantu. Ngira ngo Peter, turi kuri iyo gahunda, abantu bagire amanimero bajya bafata mu mutwe. Ari nimero bakunda kubaza ahantu hose, haba mu kazi, haba kwa muganga, haba bakunze kubaza ngo emergency person cyangwa emergency contact. Uwo muntu aba ari wa muntu
ni second person wowe uvuyeho. Ni ukuvuga ngo wowe amakuru yawe baye atari wowe yatanze, undi wayatanga nkawe ninde. Uri kumva? Enda ni umugore wawe cyangwa n'umwana wawe cyangwa ni inshuti, kuko hano hari igihe usanga nk'umuntu aba mu nzu wenyine, aba muri apartment ari umwe. So bivuze ngo rero uwo muntu agomba kureba undi muntu w'umucuti cyangwa se umuntu yizeye ashobora kubitsa amabanga ye, akamubwira ati dokima zanjye nizi kese yanjye igeza naha, ku buryo nitemo bagufashe wamuhamagara ukamubwira uti bamfashe, ibintu byanjye biri hano, ushobora kugenda ugacekinga ukabibona, ukaba waza ugakurikirana kese yanjye. Reka rero tubashimire, ngira ngo ikintu twashaka kubabwira ni ukubabwira yuko deportation irahari no muri Ohio irahari, Kentucky irahari, Texas irahari, leta zose zo muri Amerika deportation irimo gukorwa. Ariko weho niba ufite ibyangombwa, gerageza ugendane ifoto y'icyangombwa ya buri cyangombwa usabwa, buri cyangombwa gishobora kugusobanura uwo uriwe, kugira ngo ibintu bijye bisobanuka hakiri kare bitaragera kure. Nakoze cyane rero, ngaya amakuru ajyanye n'ibirimo kuvuga yuko abantu barimo kubasubiza iwabo. Ntugire ubwoba, ureke gukora, wahawe ibyangombwa byo gukora, kora ufite umutima utuje, kora nyine ukora nk'umusituwaye cyangwa se umuturage mwiza, kugira ngo ejo nawe utazahura n'icyo kibazo bakaba bagusubiza iwanyu. Gusa ugaruka iwabo nta wumutangira, ariko nanone nta mpamvu yo kugira ngo ube waraje neza usubireyo nabi. Subirayo neza nk'uko waje neza. Ciao ciao, reka tubabwire ngo amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. This is B2 TV show.